The game changer, bad man, president of the street, ambassador of the ghetto, voice of the money. Imshisi kibumugo ni nare, ikayiruma. Inare ni yes. Wabiyo mvishishi, ni mjibitu wayo. Ese, muri, Bruce Meroti. No, nese njia kukubaza. Bruce Meroti na kurutu. No, nese njia kukubaza. Eh. Wijezu, niko, wijezuwa ni nare bazu kimbeba. To. Gwari ya kura se konseri. No, no, nakoza konseri. Ibu gande. No, no, inaziruta. Apani bibiri kwa biru kaka, bibiri kwa mbihuru ngo bagiye ngo zahe zahe. No, bafatana muri simero dongo wavuga ngo bamushyira ku maradio batewe nti dushaka kugaragara so barajya tumushyira kuri TV. Ende fata ku mavuta. Njewe uzi cyo navuga se. Apana nka wa wundi ugwana ukayizura yinzu akagenda akagwa ukagira ngo ni hene baciye amaguru. Uramubonye wa munyamakuru mugenzi wanyu. Yakoze iki? Biriya ni ibiki? Yaramanutse aragenda agwa yizinza atya. Ngo eske ngetebe ngo tebete. Ubye ngo byete koshongo. Akiri ni mari ujinga ni muzigo. Ego. Amuriki. Ni umuntu usanzwe ni nkuko mvugana nawe. The Choice Live. Yes, tubahaye ikaze kuri The Choice Live nk'ibisanzwe ni Babu Rwanda nizeriye ko mumeze neza. Nange meze neza cyane turi kuri stade Kigali Pele Stadium I Nyamirambo kabisa aho hitwa kuri regional ndi kumwe na super manager. Ariko impamvu turi hano twaje kureba match ya AS Kigali ndetse na Vision nkuko mubizi super manager no mu No, fanu komeye cyane wa Vision first of all. Ndumuvugizi. Akaba numuvugizi wa influencer wayo. Na influencer wayo. Super. Babyita katibu mwenezi. No bwa mbere nkubonye meze nk'ibisusa byakwizwe n'umwo kushyushye kabisa. Oya ntacyabaye. Ntacyabaye umupira se ntubonye wowe. Umupira ntago ubonye. Ndawubonye. None se ngiye kukubaza umupira wowe ntitwari kumwe turebana umupira. Cyane. None se icyo gutangaje ni iki? Gutsinda no gutsirwa no kunganya ni rezilita z'umupira. Yego ariko singe muzatsinda ryari? Eh? Gutsinda no gutsindwa no kunganya birashoboka mu mupira. Ni muzatsinda ryari? Nkubaze ikibazo mbaze nubwa mbere ubonye ikipe itsindwa yikurikiranye hanyuma igatsinda yikurikiranye wowe kuva watangira kureba ntabwo urabona ikipe na Man yacu warabayitsinda nuko rero none se bibuza nuko rero bibuza se rimwe no gutsinda super ntabwo ibintu nubwo turiyo duhereyeho byatangira utsibye abantu ikintu nshaka kukubwira ni kimwe umupira twawukinnye tugize navuga ko ari amahirwe makeya marchance urumva Ngweruka kagere wenyine. Abura kana. Oh, bizu tupa ku yikwe piki bazo, yikwe piki bazo. Eh. So panya mabiri abintu ukubita ka introduction. Nibura kugira ngo ngaruke muri mudu. Reka nkubwire rero. Ngiye cyo navuga. Amahirwe make niyo twagize. Umupira w'amaguru ni umupira w'amakosa. Ushobora gukora ikosa rimwe umuntu akaribyaza umusaruro ugasanga gutsinda atakurushaka. Yego. Ngira ngo ujye ubona imipira. Hari igihe ikipe ikina igatsindwa. Ariko twakinnye nawe urumuhamya wo kubera. Oya, kuma mwakinnye mwakinnye. Ariko gutsindwa ni bimwe muri rezilita zuranga iki? Umupira w'amaguru. Ariko se kuki ari mu muhora mwiza? Hari rezilita eshatu. Hari ukunganya, hari ugutsinda, hari no gutsindwa. Yego. Ariko umupira wakinnwa. Yego. Iyo rero nagira ngo nkubwire. Babona ko habayemo amakosa mato matoya na ikipe yacu yakinaga umupira mwiza. Mu byo navuga tuzatsinda kuko match nyinshi ziracyari imbere ziracyahari bivuze ngo ntabwo bamufite bwo kumanuka mu cyiciro cya kabiri nanone ubuse ngiye kukubaza uyu munsi ni ku munsi wa gatandatu umunsi wa gatandatu wa shampiyona bavuga ko ikipe izamanuka mu cyiciro cya kabiri oya bakiri kare nuko rero kandi nabonye umwakinye umupira mwiza nuko rero wewe nuko ntuzigere uvuga ngo ikipe izamanuka simanuka kubera iki oya nange imanutse nawe bari akobera yuko urukumba umunsi wa gatandatu aracyari ibintu byinshi ese super ubimanutse wayikurikira mu cyiciro cya kabiri cyangwa wahita wifatira indi mu cyiciro cya mbere wowe ngiye kukubaza ukunda umuntu akaba agahura n'ibyago wamwanga cyangwa wamuvaho naramukundiye oya namugumaho nuko rero njye rero sindi umufana njye ndi umukunzi w'iki wa Vision ndetse ukaba n'umuvugizi kubita introduction hariya twikomereza wabyumvishije wowe komeza uhubwo nawe karibu mu muryango wa njye ni kundira Vision ariko nubundi navutse ariyo mfana ni umfana ahubwo sinaribe iyo ni ikipe y'abanyamujyi kabisa njye wundi Vision niyo yanjye super ikiganiro cyabeshye ko utavuze the game changer bad man president of the street ambassador of the ghetto voice of the money the best of east africa the front line commander ATM machine the original copy the brother from another mother the king kong superman the king kong yes I'm the king kong inspiration of the youth from to hero, from nowhere to everywhere, from nothing to something, from scratch to the sky, from grass to grace, from pity to Paris, from victim to the champion, mtoto wa Mungu, the Kwanyene boy. Icyo nagira nkubwire. Icyo nagira nkubwire. Ndakuri saga twenge, urumva birangiye wowe. Njye manumba ubwire, iyo nuzitarangiye. Umva, icyo nagira nkubwire, banza wumva, icyo nagira nkubwire ni kimwe. Nani icyo nagira nkubwire n'abantu bose, barimo kudukurikira. Yego. Bijya bibaho. Ntabwo ari ibintu bitunguranye. Oya, bijya bibaho.
imshisi kibu mugoni nare ikayiruma inare ni yes wabyumvishije nibyo bitubayo ese muri no stade tutarajya kuri muri no stade nange mfite kwana ariko urabyemera ndabyemera nibyo ukurikirana uko inyamaswa zibaho yego bijye baho gasanga imshisi rwose karumini intare rwose ikarapfa muri no stade ariko ibyibye iki umugono kubera ko nta muntu kwisu umuntu ashaka kugutayiminga niyo yaba ari umunyantege nyine akagukubita ikofuri box umuko nuza niwe ugeze kuri mba burudoge ngo mfite akaboko gatoka tarwana gusa kaski uburozi umuntu ashaka no kuba atagukubita mu kunesha wabyo rero cyo nagira ngo nkubwire irya ni timing cyangwa se namakosa abayeho ariko umupira dukinye urawubonye ariko turacyari ku munsi wa gatandatu ikipe ni ikipe ivuye mu cyiciro cya kabiri igiye mu cya mbere hari byinshi tugikomeye gukosora imikino 24 iracyari imbere umura rero ikipe abantu bazishimye ikipe izaza wabonye stade ukuntu yari imeze nyine nanjye nayibonye ubona ari ukubera iki ice kigali itagira abafana nge nabonye abafana bake bari barimo hano abenshi bari bambaye jezi za vision nuko nta mupira ifite abantu bose bari aha bari barabafana ba vision n'abanyamakuru none se ndashaka kugira ngo nkubaze none se ubundi umuntu kugira ngo agire abafana cyangwa agire abakunzi biterwa n'icyo iyo atari abafondateri n'ibikorwa bishakira urakoze cyane biterwa n'ibikorwa none se ubu ngubu ngiye kukubaza none ahangaha abanyarwanda bamaze gukunda shampiyona ya Tanzania nako muri aka karere bose bamaze gukunda shampiyona ya Tanzania kurenza izindi shampiyona zo muri aka karere k'ibiyaga bigari nta nubwo ushobora kubabwira ngo derby ya Mazembe na Vin Club birimo birakina muri Congo ngo babimenye wapi kabisa ariko kubera iki kuko umupira uraryo hariya ibikorwa nuvuga ngo umupira mwiza ikipe ikiri umupira mwiza yisakira abafana rero vision yo kugira ngo igire abafana ukavuga ngo kuki yesi kigali namunye ntabafana kandi itsinze nuko nta mupira agaragaje umupira iyo ugaragaze babonye iki abafana babaraza wenda nabivuze nabi ntago ari ukuvuga ngo ntabafana igira irabafite ariko bakeya ntaza gupfobya bifite abo bakeya nyine nabo barahari ko ntago bari hano kuri stade nganyereka ko turi aha nyereka wambaye ice kigali nta numwe nabonye nyereka nta numwe kabisa nuko rero nabonye wari kumwe n'umukiri n'abakiri ariko ibyo ni ibintu byanjye ibyo ni ibisanzwe ese wina abana batera nkunga bacu winaze abana batera nkunga bacu eh ntago ari banyiri ikipe abana batera nkunga bacu abana sponsor b'ikipe yacu ya vision ahubwo n'abantu bagane winaze winaze ikora iki winaze ni bet igira kadege none se kose wowe wabaye ute kose wowe ntago ba mu Rwanda cyangwa igira kadege ni igira kadege hari umugabo wari akadege miliyoni 6 ndeba kabisa banza wumve rero banza wumve nkubwire ntega amatwi neza mbikubwire n'abantu banabyumva hano muri kamera yego matches racyakomeje hari ibyo tuwabonye bindi bitoya bityo bitoya amakosa tugiye kosora tubuza amahirwe hanyuma tubonye penalty nyine umwana yitera mu maboko y'umunyezamu Ese rani nduyiteye? Nduyiteye. Buriya nuwo bita Ari ni umukinnyi w'umunyegana wacu. Buriya yavuye muri gana aje guta penalty mu maboko ya muzamu. Aho yabibaho, bibaho ibyo ntago ariko ngwa mbere se umunyu umuntu aguca penalty ariko nayo ntukaje uvuga ibyo ngibi. Kuko wakirinye umupira niba utara nawe ukinye ntago urabona n'amakinnyi biburayi bacyo bagusha. Oya nabana ba Ronaldo barahuhuma rero. Nuko rero. Rero ntago bavuga amagambo menshi. Gusa Joseph Arancitse nguriya niyo wamubaza. Ni kwa kundi nakubwiye ni kwa kundi impyisi rumintari. Bibaze ko Joseph ndi kuvuga ngo yese igire ntabafana igira ariko nyuma. Abyo bivuze ngo batambara jezi bugeze batambara jezi se arayibuze do eh agiye kuyaka roze ngo rero icyo nagira ngo nkubwire twakinye umupira mwiza tugize amakosa gusa mato matoya ariko tuzabikosora ino tsinzwe wowe nka super manager ninde wayishyira ku mutwe ku bitugu iyo dutsinzwe dutsindwa hamwe twatsinda tugatsinda hamwe twese watsinzwe kuko iyo utsinzwe ntago wavuga ngo twishyize kuri uyu ibyo ngibyo ni ibintu bisanzwe ntago waba uri ku rugamba ngo mugenzi wawe ngo narasa nabi ngo uvuge ngo niwe utumye dupfa ariko amakuru avuga ibyo ngibyo ibyo ngibyo nyine ni concentration ibyo byababayeho mwese kuko inkuru azabajyaho mwese muna advancinga mwese munagize munasubira inyuma musubira inyuma mwese ntago wavuga ngo uyu ngo niwe wakoze ibi nabi amakuru avuga ko ngo vision ngo buriya ngo niyo kipe ifite prime ngo nyinshi mu Rwanda ngo nyuma ya APR ngo iyo batsinze ushobora no gusanga ari nayo nini ariko nubundi ngo iyo prime ngo ntakimaze kuno ntibaratsinda ngo bayifate oya ushobora no gusanga ariyo nini ushobora gusanga niyo prime uvuga ariyo nini ruta nizo zose yari yafatwa na rimwe se ko bataratsinda na rimwe none se ngiye kukubaza kubera iki nabashyiriye amafaranga muno nabaraze ikibanza kiri mu rubanza nese vizi ifite ubusa nta manota ifite oya ndakubaza vizi ifite ubusa nta manota ifite ubusa ni yanyuma nta manota ifite irayafite none se umuntu none se ngiye kubaza nta muntu wabaye wanyuma akaba wa mbere birashoboka cyane nuko rero nangize ngo nguhe urugero ariko ubu nta muntu wabaye wanyuma akaba wa mbere birashoboka cyane nuko rero na APR yari yanyuma ejo oya Rwanda B niyo yabaye yanyuma mu itsinda izamukira ku giceri nangize itwara igikombe cya sekafu cyane akenshi ngo buriya byo ngo umuntu ngo ukwepye gato
If you don't know the Najo Sefungu, you move us. I'm going to go to the house. Uje gutanga iki? Nawe uje gutanga premium yo gutsindwa bibiri kuri kimwe. Ariko akwiriye akuyemeyeho kano ko gutanga premium urakumvise? Ewa naca kabisa ndugo yako. Ariko acha kabisa ndugo yangu. Ariko nta kibazo. Imikino yacyari yo dufite dusigaranye 22 niyi. Nini? Aya, imikino 24 tuyitsinze yose ubwo. Ngamubaye. Oya kadutsinde 22 gusa. Mwaba muri imbere. Ngamumeze neza cyane. Nuko rero nako ntago ejo bundi mu gikombe cy'isi Arabia Saudita ariyo kipe twagayaga cyane ntago umuntu umuntu wese yumvaga ko yizavamo cyane none se ntiyatsinze oya ntiyatsinze iyatwaye cy'isi cyane nuko rero bibaho oya birashoboka ibyo birashoboka super nta kibazo kandi kindi rega vision ni bw'ikizamuka abantu bakwiye no kwihereza time kugira ngo bakwiye no kwihereza time urumva urumva Rwanda magazine ndamukizwa n'ikintu none Ariko sopo yari yanze gukubita kano yari yanze guseka utaraza none Rwanda magazine uraje ahita se oya ega ntago ndabashobora uze koko ubazabakizwa niki ariko ni mwitonde ibyishimo bizaza vuba oya ibyishimo oya umva nkubwire ikintu cyo nagira ngo nkubwire cyo yego imikino isigaye ni 24 n'ubu ndongera kubivuga dutsinze 22 tugatsindwa 10 twaba turi muziko niyo mwatsinda 15 mwayitsinze nuko rero muri ahantu heza kuko inyongerera ntiwongerera rero kongera kuvuga ngo muzamanuka iryo ryibagirwe ntari bini sawa cyane ngo yakizere kiracyahari super nibiye bintu bitatu bishobora gutuma umuntu aza gufana vision wende yafanaga indi kipe yari yose icya mbere yego nuko ari ikipe ikiri umupira mwiza yego kabari ya nyuma yo bita Fractus Game cyangwa se nuko imikino ikiri imiki cyangwa se Samba Ball wabyumvishije icya kabiri ni ikipe ikina abana bato bafite ejo hazaza heza yego icya gatatu nuko ifite umuvugizi usobanutse witwa super manager ariwe mustari w'Imana n'igihugu cya mustari numwe mu Rwanda hangaha yego uruta super manager urusha super manager zina nta numwe oya tujye hose aya wenda politiki none se oya oya tujye oya uriya we na Nazarevo nge ndavuga muri showbiz showbiz and entertainment and sports yego akubwira wamugana inde muso none se ninde Bruce Melody none se ngiye kukubaza Bruce Melody arakuruta none se ngiye kukubaza Bruce Melody uwo nguvuga yego kumusanga muri music kumusanga mu mupira ariko abari muri primus ndakubaza kubusa mwarasaza ahubwo mwe sinkwe ifite ubino munyamakuru nyabaki nakubajije ko aba muri sect imwe ngemba muri music mba mu mupira mba muri showbiz mba kuri za YouTube none ze ninde muntu ufite zirye nk'ibyo banza wumve niba ari ni kiganiro ushaka uzamumbaze niba mumukorera tonya no kumbaza kunuza kunyi wigeze niko ugeze ubone ntari bazwe imbeba to bagimumbaza abantu bazima nabasobanutse ntuzabyongere rwose ntukagereranye makenga na gisekedi ntuzongere na gato makenga amaze kumufatana igihugu agiye kugifata byarangiye hafi ya cyose nuko rero ntukagiye mbaza sha azi ibyo ubaza none se nakubwiye ngo uzajya muri showbiz super manager uzamusangamo uzajya muri YouTube super manager uzamusangamo uzajya mu mupira super manager uzamusangamo uzashaka music ya super manager uzayibona none se ninde muntu ufite ibyo sekita zose ugize ukora Uburiya wa mugani harya ninde ni super manager nuko rero nuko rero umupambanaji ngende umupambanaji uzo cyaricyo umupambanaji ni umuntu uyahura ku bintu abona abantu bose babona ko bidashoboka wakabikubita naguhaye urugero rw'uriya mu kongomani witwa ngo ni makenga urwana n'uriya mu kongomani urumva urwana n'uriya mu kongomani wundi washatse kumwima igihugu kandi cyangwa agashaka umuziza uko asa guharanira uburenganzira yego warapambana abantu baravuga bati kiko ari igihugu kinini uyu mwana azakihura azagishobora none amaze guteka kimwe cya kabiri hafi cy'igihugu
Bari rero babita bapamba naje. Pamba naje. Rero ntugafata umupamba naje ngo mugereranye n'umuntu ari wese. Ninde munundu wa muri sport akaba no mubiki byose. Nta ushobora kubona kuri isi. Usibye super manager. Umuntu wabigerageje numwe wenyine. Wabikwa? Oya barabikoze da babiri. Bande. Asamo ajyane wa undu abaye umukinyi wa Ghana. Yasohoye album aranamenyekana mu muhanzi. Aba numukinyi ukomeye abana captain wa Ghana. Undu wabikoze ni uwo bitaga Gabriel Batistuta wo muri Argentina. Ndamubona. Yabaye doctor aba numukinyi w'ikipe y'igihugu. Mu Rwanda ho ntago bishoboka nta undu tariho. Winde. Uzamunyereke. Muntu ukora sekta zose ukazimusangamo reka mukubwire indi Philpit ni umunyamakuru ni umudj ni umuhanzi akora na business aragerageje Philpit amuha 45% ku ijana nanye ndamwemera waragerageje ni fight yego waragerageje reka nshake nundi ngo waragerageje ariko super manager kana barusha bose super manager kana barusha bose ndagwe ngo uzajya mu bwagenti bw'umupira maguru super iyo uzajya mu kuririmba abari super iyo none bya bindi bajyaga bankangisha ngo warore se gwari yakora oya gwari yakora se concert none nakoze concert none inaziruta apana ibirirwa birukanka ibingi birirwa mu bihurungo bagiye ngo zahe bizaje njya gukora na element bagiye kuri Galaxy Radio ngende kuri NBS kuri televiziyo live urumva tugeze no mu Rwanda yari ihisha mpura na Gayeri ndabyibuka Gayeri ansaba na Serif atya ari kumwe na ntuza na element element we ni umwana mwiza yati ama push up mbona ko ari na muzima yateye push up twateye push up nka 20 ndamubwira ni tera push up arazitera ariko nanye nazitera super arazitera mbona ko ni burari na muzima ari fiti apana nka wa wundi ugwanuka hejuru yinzu akagenda akagwa ukagira ngo ni hene baciye amaguru uramubonye wa munyamakuru mugenzi wanyu yakoze iki biriya ni ibiki yaramanutse aragenda agwa yizinza atya wagira ngo numwa wagira ngo numwana utarabasha guhagarara nese simpanuka umuntu muzima koko umuntu umugabo akuri umuntu muzima akuri umuntu umugabo sha akagwa kwizinga ngo arangije amera gutya oshye umufundi wagwiriye ni nzungu Ni bichi. Aze super. Umuntu sabe umujijije. Ngoya nta muntu umunyamakuru ko kuri ubundi. Nako nta muntu umugabo ko kuri. Umugabo. Wigeze ubibona wowe umugabo. Nari ugomba kuba ari fiti. Uzarebe kamanda. Ngo ibyo mugendikiye gusa. Uzarebe kamanda watu. Abari excellence ya tembo. Ubona ko ari fiti. Umubiri umeze neza. Cyane kabisa. Body naripa. No mukiyo mazaha hano wabuze ngaka akayeskare ko ngaka yagegeze yo. Ubona ko umubiri uri fiti kabisa. Miri unaripa. Cyane. Fiti fiti. Uriya we ngo byamugendikiye bitse. Umuntu koko aragwa yaraguye wari wabona inka heze mu rushyana. Hari byo bitanga no kugandara. Aragenda mera ngo. Oshye ndege yatwitse amababa. Akira shana igende. Oya muretse kugenda super. Ibintu biracyashye. Bira ntago ndabibona. Kuva navuka rero nakubwiye ukaje ufata umupamba naje ngo mugeranye n'ibyo byose by'amafuti kindi umupamba naje cyakora super ngaho byo byo nakwemera kabisa tutaravo none ikindi kintu cyawe kirenze buriya uri ufite mind amena hari giye babona buriya abantu ntago babizi kugira ngo umuntu azaze akore resistance muri social media umwaka umwe aya reka ndeke umwaka ukwezi kumwe amezi abiri akibona n'uryo kuvuga kandi akabitambutsa neza message gatambuka umuntu abari umuhanga cyane Eh baje babyemera ni imyaka arenga 10 imyaka ye umuntu abari umuhanga barumuntu umuhanga kabisa oya none ngo reba oya none ngo reba kugira ngo ube wari muri social media ahangaha habayemo abantu benshi yego ikipe iri muri championa ikubwira iti ngwino ngwino tuvugire bakavuga bati ama miliyoni yakire ntago ari ubusibi oya ibisubu sa bakire bagufata amafoto super meze neza iyo ndabishimira imana oya imana yarakoze kabisa ni sawa cyane super nubundi uri kwihuta ariko reka tuganire ku tuntu duke sibyo ufite wowe bamufunze ende fata ku mavuta njewe uzi cyo navuga se ibintu by'amategeko sinjye nkunda kubijyamo cyane ariko icyo navuga nuko amategeko y'igihugu ntago arenganya amategeko y'igihugu ntago arenganya kuko ubundi igihugu ni umubyeyi umubyeyi se arenganya umwana ariko umwana guhanwa birashoboka urakoze cyane wamenye ikintu akurikiranyweho nabyumvije gusebanya guteranya abantu umunuza nabyumvishije mbuga nkoranyambaga yego ariko ibyo byose baba bikora bagira ngo bamukosora za umunyarwanda mwe muzima urakoze cyane oya ni sawa cyane nubwo butumwa wahereza abandi badukurikiye bagikora nk'ibyo yakoraga aba icyo nababwira ni bakurikira umurongo w'igihugu ni bakurikira umurongo w'igihugu cyangwa se badakoze gukora showbiz nkuko umuvugizi yigeze kubivuga umuvugizi wa Ribu yaravuze ati nimukore showbiz nziza itarimo ibyo ku gutangira guhanganisha abantu cyangwa se gutangira kuzana imvugo zitari nziza mu banyarwanda buriya rero ntago
wakubaka usenya kandi buriya intambara ya mbere mbi ni intambara y'ururimi y'amagambo eh yaba ryataje eh rero tujye twitonda ibyo tuvuga eh kuko no mpamvu nakubwiye ni ngewe ndu mupamba naje sima nshaka kumva umuntu wari we wese uvuga ku izina ryanjye nge ndu mupamba naje uzuki ari cyo fighter umuntu ukora ibintu babona ko idashoboka nge ndu mupamba naje kabisa none se nibavuga bati tubeho nk'abapadiri muri showbiz bizagenda bite nago zongera kuvuga kuri Bruce Melody nzongera kuvuga kuri Kanaka nzongera kuvuga kuri Kanaka nubundi sinamuvuzeho njyewe nakubwiye nivuzeho nta nubwo wowe niwe wamuvuze nge nakwiye ngo nge sinjya mvuga ku muntu buretse ko mfata umuntu wari we wese udashobora gukora ibyo nakoze none se naguhaye urugero nge nshobora kuvanga none nkajya kuri Dabia Dar es Salaam kariya ko dabi hariya isi kariya ko ndahabona nkafata ijambo nkavuga mu ndimi eshatu ndi nkavuga mu giswere nkavuga mu cyongereza nkavuga mu gifaransa uvuze ariko nawe naramubonye ari kuvuga ikisipanyoro oya ubwo cyagiye arya aragiye gukora konseri ni mu bibirigi ne bakamubwira ngo ngweske te bete ubiye ngwete ngote ngeske ngete ngwete ngweske ngete be ngote bete ubiye ngubiye te koshongo oya ya interview yizani batari gyo bivuze ya interview yizani none se koshirimo oya ntiyamubaje oya kwatari gyo bivuze niyo nahamagarwa imbere iki Faransa kirahari bavuze yaramaje ngweske ngo tebe tubiye kosho agira ryo ariko supa nawe yagaragaye avuga iki Espanyoro nago amubona iki Espanyoro n'icyo kize kumurusha kuko iki Espanyoro zini iki njewe obrigado obrigado urutanye kwa karitsi zo banza ngo ntangiye kuvuga obrigado bisobanura umva umva ngo uyu yarize regarde do ubuse mu cyese Espanyoro obrigado wayikuye kuri gabode obrigado ni bari na member señorita ubuse cyo bivuze ubuze na member señorita señorita ndumva ari nk'umukobwa ati ndagukunda mukobwa mwiza reba kandi nari nkatanga ibindi wamenya mbere Papa buaretse ngagenda. Ndashaka kugira. Umunyegeze mbamubwira. Iyo uzari byo muzunga ageze mu gihugu, abanza kubaza ijambo rimwakiri ibiryo. Kuko nibyo bazakerera. Akavuga ati baka ibiryo gute mu Kinyarwanda. Abakamubwira ati mpi ibiryo. None nawe wimenye ngo naomba señorita. Akwabaye ute koko. Ese si yumbiye byonyine. Mbira kandi kajambo ko mu Kinyarwanda. Oya, umva rero. Katari ni mimba ari maomba señorita. Umva nkubwira ikintu kimwe. Ntuzajya ufata Superman ajya ngumugeranye nabandi bantu. Yego. Bubu niwe wigeze kumbwira bubu witegura ibitaramo harimo aranyumva ese katajya kujyana bubu wigeze kumbwira ati wowe wowe uri ya Nazarevu ikambi my brother ngira ngaranyumva ati wowe uri ya Nazarevu si nkufata nk'aba bantu basanzwe uri ya Nazarevu Superman agira undi wundi wowe iyo bavuze kwanza ngiyewe ayambwira ati ngiye natangiye kukumva imyaka 10 irashize yego revo ntigigwa bad boy ati ninde muntu wari wakora ibyo bintu kandi nabikubwiye biragoye uzareba naba bafikinyi ba filime urukumva nabandi bantu babaye abastar ba influencer umukoresha ikiganiro rimwe kabiri gatatu kane gatanu aba gifite byo kuvuga ikiganiro cy'ikigashyirwe n'abantu reba mukanye ikiganiro nshyize uru mugabo ushyiraho reba ikiganiro aha niho wemerera reba ikiganiro ugishyize he reba n'ubu ngubu bose wabi na mukanye arambwira ati fungura arebya arambwira ati ugishyize he kuri ruzo fungura birahita biza wandika muti Superman ajya gusa gese ko ndisi niwe uri mu mwobo kandika wandika hejuru gusa uti Superman ajya ibyo bita byizana reka ndebe Superman ukanda aho gusa tayari byamaze kwimarika nakahubwo abo wetondi ariko se Super ni umuntu ko ari isi ubwo se reba wetse urebe wetse ikigiye ho none urese gira wetse gudu hano aho aha reba kirebwe n'abantu bangaye masangahe 23 mu masangahe masatatu mu masaha 7 mu masangahe mu masaha 7 2023 ubu nuko uvuga ngo nyiri YouTube byamaze kuba 30 uyifite nyimwe yego ari kureba abandi tutari kubona no kuvuga ngo wabibonye yego none usomyeze comments Superman ajya number 1 izina nta nukoraho nakwiye ngo nta nukoraho nta nukoraho azo pano no nizira ikibazo ntaga abantu bahangana nawe bazabona aho baguhera ibimenyetso ubufite ntago bwabyo wagakwiye no kuvuga byavyivugira nukoraho hari uturi kwamamariza iki nta nukubwira ngo nta nukora wa uturi kwamamariza iki nakwiye ngo nta nukoraho yego uturamamariza matora dodoma amariza winazi yego abo bantu bwabo byonyine matora dodoma uzinyirayo yitwa arimangi arimangi muri Tanzania uramuzi cyane mangi reka nkubwire uruganda ruri Dar es Salaam ruri dodoma ruri maputo mozambika usatwara ibikombe ruri bujumbura burundi yego bujumbura burundi yego ruriyo
wabyumvise ni Kigali mu Rwanda muri free zone ambuka Kampala tayari zamaze kugerayo matora dodoma yego urumva umuracya kora dodoma ni matora ni matora nkabo munyamakuru kabisa baravuga bati superman winazi none ubuyamaze guteramo hari nabandi bagiye guteramo ntabwo uramenye ururimi ijambo na rimwe mu kinyayisiraheli sinje numva ngo mugabo nyiriyo wina ngo ni umunyayisiraheli ibyo ngivyo ndabwingenda ngenda addressing abanyarwanda my dear utanjya kumbaza ibintu byinshi wenda ndagira ngo ibereza akajambo ko mu kinyayisiraheli kinyayisiraheli nacyo ndakize iri ijambo rimwe orsotaba ugiye bivuga iki bivuga ngo uraho orstaba ushaka kubaza abantu bari muri bivuga ngo orstaba uraho okay orstaba nayota ugahita umubwira tuna yota uraho neza uraho neza so sopa ni muri kombe cyo n'abantu baraza kuguseka akose ko babikubwira nta mwumeshya se abantu bari muri Israel barabikubwira n'abanyarwanda nange ndi bad boy man nitsa sopa umva nitsangari umva maje vudize banza wumve banza ufunge nuza tugere ko ngiye kugenda yego mwako mujo vudize asomo ma cajete avec vous yego cajete pour toi avec vous yego vudize ka maje je prepare pour zi rang cyane nka zingahe prique di rang prique di rang prique di rang zirenge shanu kana kubwiye prique di rang ubwo ari ndakubwiye zirenge 10 akose uyu ntagi france azi akose uyu mwana aba rujema asizina ryanjye warebwe ni iki zirenge shanu zirenge 10 shasopa ngo uburi kutubeshya kabisa none uri kutubeshya none rero ikintu nagira ngo ubwire ugafate wa mugani bubu ni wambwiye ati revo yawe yego twa turi kuri bubu wa mugani yarambwiye ati super manager urabona ngiye nategwe nka concert nkanwe ati kireka mpanze ahoza nzabimukorera ibyo yansabye ambwiye ati wowe panga uzasora album yawe nge muzengurutse wenyine eh apana kukugera n'abana nakumixinga nande koko ati ubwa uri yize eh ine nk'intari igeze mu ishyamba nibinyogote biracubira bikajya mu kuzimu bikazinga inzembe nimba ari inzembe nimari nshinge tekereza nk'uko za concert zirimo kuzenguruka bavuze bati badman superman ageraje numuntu wari uri inyuma akandagira n'undi bashaka kundeba abuze abantu umuntu arabashaka eh cyakora cyakora narabibonye umuntu umwe turi kugenda twari turi kuri airport twari turi kuri airport eh narabibonye kabisa oya vuga nk'ubu n'urugero ngo ninjiye n'urugero kwa nyanja wenda gisenye sinahagira ninjye numva bahavuga yego baravuze wenda bati soma najagiye wenda ku rusumo yego nababa bari hejuru bamanuka n'abatanzania bamanuka ati waje kureba kabisa mupambana mupambanaje mupambanaje kajungiranye n'umuntu nakoze ikosa ubigisigaye ariko tekereza umuntu uhitinga abandi bahitinga bakora konseri basohora indirimbo buri kanya buri kanya buri kanya ariko the badman ndekuri jambo rikazenguruka mu mitwe y'abantu imyaka ni ari umugabo wabajije aravuga ngo Rayon Sports yacu ngo ibiki nibiki baramuze ati se amafaranga avahe ngo ngiye nta amafaranga mfite nge nifite yaje avuze ko avize ngo twetuzana ibitekerezo none se amafaranga ntava mu bitekerezo cyane wari ubizi se cyane muri igitekerezo cy'abarandi amafaranga none se iyi mikoro yavuye kuki ku bitekerezo iyi stade yavuye kuki ku gitekerezo iriya airport tureba ku kibuga cy'indege nazana indege zisimbuka byavuye kuki ku bitekerezo ni mu mutwe kicwa kabisa niyo mpamvu mu giswahili bavuga uwo mugano ufate uracyari mutwe reka numve ngo akiri ni mari uginga ni muzigo akiri ni mari uginga ni muzigo ngo ubwenge ni mari yego hanyuma ubugoryi ni umutwaro ubwo ubugoryi mu giswahili ni ngo cyangwa se ubujije akiri ni mari uginga ni muzigo yego hanyuma kandi umbabarira gufata akiri ni mari uginga ni muzigo uginga ni muzigo uginga ni muzigo uginga ni umuzigo uginga ni umuzigo kabisa niyo mpamvu n'abanyarwanda bavuga ngo ubwenge buke burushya amaguru wagwana badman bexing zagwana oya umva biriya bibaho umva nkubwire tutahore impyisi ari ukuntu urumi ntare ikayitwara inyama ariko ntibibuza ko intare ari umuntu w'umwami w'ishyamba aja super ntabwo byoroshye kabisa super ntabwo byoroshye niko bimeze ugiye kumushaka se umustrike umva reka nkubwire ikintu icyo nakubwira cyo urabizi champion igira imikino 40 tumaze gukina uyu munsi wa kangahe 6 wa gatanda asante sana my brother none se vugisha ukuri nkubaze wowe none aha ufite umukobwa mugakundana mugakundana imyaka 10 undakaza bagakundana imwe akabari umuterinde ubwo ubukomeye ninde ubu ukomeye kuri uwo mukobwa ninde urakoze cyane nuwa muteye ingero zawe zose ziba ziri ku bakobwa super erega nibeza kandi imana yabaturemeye twari twababaye imana yarebye ibyo bita adamu ariko mbona hari abimana yaremeye benshi oya banza wumve adamu yari yababaye imana iramwitegereza avuga iti kwere wabaye umugabo mwiza itoke mukubita ubusi intuzo ibitotsi imukuramo umuntu hanyuma mubonye araseka ati ndamararo umuntu ugw'ibyiza ugw'ibyishimo ugwa kunezerwa ugwo nakubwiye ngo umuntu wangu umugore avumwe oya
umugore ni ikindi kintu kabisa ni ikindi kintu cyambere icyambere nibo batubyara yego ni bashiki bacu yego ni ba mama mu byukuri urabyumva yego nabagore bacu nabagore bacu ni nabashiki bacu kandi ibyo bintu byose none iki narenze ubundi bavuga ko uyuteje imbere umugore uteje imbere society warubize cyane ubyo byo ndabize cyane kuko umugore buryo niwe ubuka gufasha abantu cyane akenshi ubu nkawe wowe werukanye kujya ruryane wari wajya kuva ariko umushiki wabo ajyayo ajyayo akanabaza n'ababyeyi akanabahamagara ariko ubu wowe akuzi ko ari byo none shase baba batumye aho wowe yashyiramo gutya baba batumye atunga se oya wowe yashyiramo gutya ugashaka baby aho guhamagara dadi na mami reka da ariko umukobwa asopa ngiye biragoye kwera ko abakobwa ntabwo bakunda basore tukagira amafaranga nta musore nta mukobwa wapfa kunkunda babu reka genda nta amafaranga babu wambore nka genda oya reka mbaze nkore sosi cyane unyeretse kuri ya interview kuko bamuri kimwavuganye none se nabihimbye none se kuki wumva ko ngiye impamvu mbikubaje nago ndi kubihakana ko mutavugana reka mbanze nkubaze ikibazo kimwe bamuri ki ni umuntu ngereranyije nabo navuganye nabo cyangwa aho Imana yangejeje ni umuntu usanzwe ni nk'uko mvugana nawe ongera ubitekerezeho ndakubwiye ngo ngereranyije naho Imana yangejeje nabo navuganye nabo bamuri iki ni umuntu usanzwe none se niba narabonanye namo ni umukire wa mbere muri Afurika umwana muto murebe no kuri ndamuzi arusha amafaranga Cristiano Ronaldo ubateranyije urakoze cyane cyane none se ubu ni rwo rugero rwa mbere ubwo sindajya kubandi sindajya ku sindajya no kunawe kubaza sindavuga amagenero sindavuga kubaki wenda none hamvuya natwaye ikipe natwaye ejo bundi Kayiranga Jean Baptiste wahoze ari umutoza wa Rayon Sports ndamubona mutwara gutoza ikipe ya generali uwo bita ngo nijye musibwire wahoze ari gafana w'intara ya Mwanza muri Tanzania none se ubwo umuntu nk'uwo wamugereranya none se kuki wumva ko ari ibitangaza kuvugana nyango numva ko ari ibitangaza ngo nashaka kwibariza amakuru ameze ate ameze neza nge nicyo naho super ndabizi ko uvugana na Renzo twamuhaye karibu gusa icyo mubwira ibikorwa byinshi amagambo make icyo mubwiye sawa mese ubuntu urashaka kuzongera kwandika kuri Twitter nakubwiye urwanda rukunda ibikorwa ntirukunda amagambo ibikorwa byinshi amagambo ibyo ni wabimubwiye mbibwiye na buri wese nawe ndabikubwiye ibikorwa byinshi amagambo nge nundi ariko nta magambo nigirira ubwo twatangira ngo ngeze umva mvuga babo ngare kangere nakoze muhungu wanjye Imana iguhe umugisha sate cyane The Choice Live.